Yesu ashimwe, ndabasuje mu izina rya Yesu. Reka dutangire duhamagara imbaraga z'umwuka birazibane natwe, zidushoboze, ziduha imbaraga, ndetse nawe nkurikiye uhabwe umugisha w'umwuzuro wuzuye, kuko ubu turi imbere y'Uwiteka. Uwiteka Mana ikomeye, Mana butware, Mana bushobozi, ndagushimiye kubw'uyu mwanya, mushimiye kunyemereye Yesu Kristo, kandi ukaba wemereye na mwene data uri kundeba. Reka data wera uduhana umugisha, nk'uko ijambo ryawe ribivuga. Data wera mu Bagalatiya 6:6 ngo mwigisha agabane n'uwigisha. Data wera ibyiza byose, niyo mpamvu natwe rero tubigabanye, kandi turabizi ko biza kugira icyo byubaka mu mitima yacu. Ni mu izina rya Data n'iry'Umwana n'Umwuka Wera nizeye, amen. Imana ibahe umugisha. Uyu munsi umutwe w'amagambo uravuga ngo nta kigeragezo Imana yabasha kugwa utabasha kwihanganira. Ni ukuvuga ngo ibigeragezo byose urimo, cyangwa ibyo waciyemo, cyangwa ibyo uri gucamo, Imana ibikunyuzamo izi yuko muri harimo ubushobozi bwo kubyihanganira, ndetse no kugira umuhate wo kugira ngo bisohoke. Amen. Mu yandi magambo, wowe ufite imbaraga zo kukwihutisha mu kigeragezo igihe ukora ibyo umwami ashima muri uwo mwanya ibigushyizemo. Hari abantu benshi bakunda kwibaza, ese niki nakora kugira ngo nsohoke muri kigeragezo? Ariko uyu munsi ndakubwira icyo wakora, ni ukumenya icyo umwami ashaka muri icyo kigeragezo urimo. Naguha urugero, kandi urwo rugero rwagufasha, nanjye rwamfasha. Umunyeshuri iyo ari ku ishuri, we ubwe abasha kubaka gutsinda mu kizamini cyakabasha kubaka gutsindwa. Igihe yatindanye n'amasomo ye cyangwa ibyo agomba kwiga, bimuha gutsinda ndetse byuzuye mu gihe runaka cyashyizweho. Rero natwe iyo tubasha kuba twiga neza mu gihe mu kigeragezo Imana yaduhaye, tukitwara nk'uko tugomba kwitwara, igihe cyo kugisohokamo kiba ari cyiza cyane. Ariko iyo twitwaye ukundi kuntu, nk'uko umunyeshuri yitwara ukundi ku ishuri, bituma atsindwa ndetse ahari akanasibira, akongera agasubiramo uwo mwaka. Mu yandi magambo, natwe twitwaye neza mu kigeragezo tuba turimo, ari igihe twongera tukakigarukamo. Dukeneye ubwenge bw'Imana rero kugira ngo ibigeragezo byose ducamo tubashe kubitsinda no kubivamo. Ahangaha rero ndagira ngo twihute turebe, ese n'iki Bibiliya ivuga ku bigeragezo bitugerageza cyangwa muri ubuzima ducamo. Ni ukuvuga ngo buri kigeragezo cyose Imana ishobora kukwemera ko kukikugeraho, ishobora kukwemera kugisohokamo. Ndagira ngo hadusome mu Bakorino ba kabiri 4:8. Abakorino ba kabiri 4:8 haravuga ngo dufite amakuba impande zose, ariko ntidukuka imitima, turashobewe ariko ntitwihebye. Amen. Mu yandi magambo, aya ni amagambo Pawulo yandikiraga itorero ry'i Korinto mu rwandiko rwa kabiri, ababwira ngo dufite amakuba impande n'impande, ariko ntabwo dukuka imitima. Yesu ashimwe cyane. Igihe uri mu kigeragezo na igatinya gukuka umutima, icyo gihe wataye imbaraga z'umwuka wera muri kigeragezo. Niyo mpamvu nkubwira ngo mu kigeragezo cyose ukeneye imbaraga z'umwuka wera. Babwiye ngo inyigisho zanjye zagana ku mwuka wera, kuko umwuka wera arimo byose. Umwuka wera aragutsindishiriza, umwuka wera aragushoboza, umwuka wera akubera amaso, umwuka wera aguha igikundiro aho wacyamburiwe, agusubiza icyubahiro wanyazwe. Umwuka wera ni byose. Ni ukuvuga ngo mu kigeragezo iyo kumwe na mwuka wera urakomera, urashikama, ugira ubwenge, kandi ntabwo wiganyira. Niyo mpamvu Pawulo yanditse avuga ngo dufite amakuba impande n'impande, ariko ntabwo dukuka imitima. Ntugakuka imitima igihe ubona amakuba ari impande n'impande, ahubwo ujye ukomera kandi ukomezwe na mwuka wera. Yesu ashimwe cyane. Ngira ngo ahangaha twasoma Samweli wa mbere 36. Haravuga ngo maze Dawidi arababara cyane, kuko abantu bavugaga nk'abenda kumutera amabuye. Abantu bose bari bafite agahinda, umuntu wese ababajwe n'abana be n'abahungu n'abakobwa. Ariko Dawidi, haleluya, yikomeza kuwiteka Imana ye. Yesu ashimwe cyane.
ahangaha ijambo ry'Imana ratubwiye ngo abantu bashatse gutera amabuye Dawidi. Ese byari byagenze gute? Niba ngo iyo nkuru uze kuyisoma uyihere hejuru uyisoze, uraza kubona yuko Dawidi yari amaze iminsi atadahari, atashye asanga umudugudu wabo waranyazwe, ibintu byose babibamazeho, abantu bari kurira baboroga, bashaka no kumutera amabuye, bashaka no kumugirira nabi, ariko ngo bose bararira baraboroga, ariko Dawidi we yikomeza kuwiteka. Igihe ubona ibintu byahindutse, igihe ubona ibintu ari amarira, igihe ubona ibintu byose biteye agahinda, ujye wikomeza kuwiteka. Uyu munsi hari ubuzima urimo bukomeye cyane, busharira cyane ndetse bukarishye, ariko icyagukomeza, cyakuvana muri ubwo buzima nuko wakikomeza kuwiteka, kuko nutamwikomezaho uzabugumamo. Ibanga ni rimwe, ikomeze kuwiteka. Uwiteka wamwikomejeho abasha kubona ubutabazi. Dawidi aha yikomeje kuwiteka, ariko Imana nawe yikomeje kuri we, kuko Imana yagendanye nawe, ituma aho yagiye kunyagura iminyago bari barabanyaze, Imana imwigaragariza iki nzira, kuko n'uwateguye inzira yuko Dawidi agomba kumenya aho bari ni Imana. Mu yandi magambo, igihe wikomeje kuwiteka hari igisubizo hafi yawe yo kumwikomezaho, hari igisubizo cyawe, hari ugutabarwa kwawe, hari kuva muri icyo kigeragezo kandi byihuse igihe wikomeje kuwiteka. Yesu ashimwe cyane. Ahangaha rero Dawidi yikomeje kuwiteka. Uwo mudugudu ngira ngo ni Sikaragi, bari baranyaze abana ndetse n'ibindi bintu byose, abandi barira, ariko Dawidi we yikomeza kuwiteka. Haleluya. Dawidi yikomeje kuwiteka. Ese mwene data byo wibuka kwikomeza kuwiteka mu gihe cy'ibyago? Twakigira kuri Dawidi, natwe twikomeza ku Mana yacu, kuko ntabwo Dawidi yatewe n'ubwoba n'ibyo yabonaga, ahubwo yikomeje ku Mana ye, kuwiteka. Haleluya. Wikomeze kuwiteka, ikomeze kuwiteka mu kigeragezo cyose, ikomeze kuwiteka. Waba urayikomeze kuwiteka, wabwiriwe ikomeze kuwiteka, waba uzi icyo kwambara ikomeze kuwiteka, mu buzima bw'ubupfubyi urimo ikomeze kuwiteka. Ayo marira urira mu rugo kubw'umugabo bitakoroheye ndetse kubw'umugore bitakoroheye, ikomeze kuwiteka. Abana bakunaniye, ikomeze kuwiteka. Ndakubwira ngo Minerva yabuze, wikomeze kuwiteka. Ndakubwira ngo ikomeze kuwiteka. Haleluya. Icyerekezo cyose urimo uzakivamo, ariko ibanga ryo kugisohokamo byihuse no kwikomeza kuwiteka. Yesu ashimwe cyane. Turasoma mu Bakorino ba mbere 10:13, haravuga ngo nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu. Sumva ngo ibyo uri kunyuramo hari n'abandi babinyuzemo, hari n'abandi bazabinyuramo. Rero ntago ari ubwa mbere, ntago ari ubwa mbere, nukuvuga ngo ikigeragezo uri guhura nacyo ntago ari uwa mbere, harimo n'abandi bagiye bahura nabyo. Nukuvuga ngo ikibuga uri gukiniramo uyu munsi n'abandi bagikiniyemo, niyo mpamvu ugomba kwikomeza kuwiteka. Haleluya. Nukuvuga ngo ikigeragezo cyose ni rusange, ntago ari wowe wenyine uri kurarurira, hari n'abandi bari kurarurira. Simbivuze ngo nguce intege, ahubwo ndabikuvuze kwa ngo umenye yuko kukivamo kwawe uri kwikomeza kuwiteka. Nukuvuga ngo kandi Imana niyo yo kwizerwa, kuko itazabakundira kugeragezwa ibiruta ibyo mushobora. Imana niyo kwizerwa mu bantu bose, mu bibaho byose. Imana niyo kwizera, iyo wayizeye Imana ibasha kubigenza neza. Ahangaha baratubwiye ngo, ni ukuvuga ngo ahangaha kuri tujye gusoma Abakorino ba mbere 10:13, haratubwiye ngo nta muntu uzageragezwa ibiruta ibyo ashobora. Nuvuga ngo ibintu byose ubikugerageza wowe ufite ubushobozi bwo kubishobora no kubyihanganira. Hari ujye uvuga ngo Mana kuki wamanye natabasha kwihanganira? Oya, imbaraga zo kubyihanganira nibyo byatumye bikubaho, kandi uzabishobora. Haleluya. Uyu munsi ndagukomeza kandi nanjye nikomeze. Aravuga ngo ahubwo hamwe n'ikigeragezo izabacira kanzu. Amen. Kugira ngo mubone uko mubasha kukihanganira. Aha, Imana mu kigeragezo cyose uri gucamo igucira akanzu, kugira ngo ubashe kukihanganira. Ahangaha twayikigira ku Bisirayeli bari mu butayu imyaka 40. Ni ukuvuga ngo bari mu butayu imyaka 40, ni ukuvuga ngo ahangaha bari mu butayu babashije
kubaho imyaka, kubaho kuvuga ngo Imana yagiye ibacira akanzu iye yibaha Hamani. Imana yagiye ibaha Hamani. Abamidiyani ari gutoteza Abisirayeli, ngira ngo Imana yacaga iki akanzu. Nubwo byabagabo bikomeye. Rero kuvuga ngo ikigeragezo cyose urimo Imana igucira uburyo ukihanganira. Haleluya. Amen. Kuvuga ngo Imana yo ibasha gucira inzira ukihanganiramo. Aha none Pawulo yaravuga ngo nta kigeragezo kitari rusange. Ni ukuvuga ngo ibikubaho hari n'undi bibaho, ariko ntago bizatandukanye, ntago bizatuma Imana nuba ngo weho mu kigeragezo uri gucamo bizatuma Imana ihabwa icyubahiro igihe wowe wamaze kwakira yuko ikigeragezo cyawe atari rusange, kandi ukakira yuko Imana izagucira akanzu, kandi ukazira yuko nyuma yo gucira akanzu izagusora mu kigeragezo. Igihe cy'ikigeragezo kirarangira. Amen. Igihe cy'ubutayu kirarangira, igihe cyo kubabazwa kirarangira, nta buzima butarangira. Yesu ashimwe cyane. Ni ukuvuga ngo ni ugushorera imizi mu mwami kwa ngo duhabwe zino mbaraga zo kwihangana. Imbaraga zo kwihangana mu kigeragezo, ahangaha kwa ngo nacirwe n'akanzu, ni ukuvuga ngo imbaraga zo kwihangana ziva ni ukuvuga ngo ziva mu gusaba Mwuka Wera akabana nawe. Amen. Umwuka Wera akabana nawe. Ahangaha dusomye muri Yakobo 1, amen, dusomye muri Yakobo 1:2 tukageza ku murongo wa 4, haravuga ngo bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugwa gitumo nibagerageza bitari bimwe. Umenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu utera kwihangana, ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Imana irashaka ko wihangana muri icyo kigeragezo urimo kunyuramo. Amen. Imana ashaka ko wihangana. Ikigeragezo uri kunyuramo Imana ashaka ko wihangana. Ni ukuvuga ngo ahangaha ijambo ry'Imana tubwira ngo bene data mwemere ko ari iby'igishimo rwose nimugwa gitumo nibagerageza bitari bimwe. Amen. Ni ukuvuga ngo nujya ugeragezwa ugahura n'ibikomeye, amen, ugahura n'ibintu utabasha kwiyakira wowe ubwawe, ujye unezerwa. Ngo imbaraga zo kunezerwa nta handi zava sibye mu Mwuka we. Ndakubwira ngo imbaraga zo kunezerwa, imbaraga zo kwikomeza ku mwami nta handi ziva mu kuzura umwuka, mu kubana n'Umwuka Wera mu gihe cy'ibigeragezo. Amen. Ahangaha Yakobo yari yuzuye Umwuka Wera, nta kuntu yanezerwa atuzuye Umwuka Wera mu gihe cyo kugeragezwa. Ahangaha tubwiye ngo mwemere ko ari iby'ibyishimo n'ibyo kunezerwa n'ibyo kubyina n'itugubwa gitumo n'ibitugerageza bitari bimwe. Amen. Nugeragezwa bwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu ujye unezerwa, ariko nta handi imbaraga zo kunezerwa zava muri icyo kigeragezo. Ni ukuzura Umwuka Wera kwa n'Umwuka Wera, ukamusaba Umwuka Wera. Amen. Ni ukuvuga ngo none ahangaha nagira ngo nsubiye ahangaha aravuga ngo ni ukuvuga ngo hanyuma y'ikigeragezo hari ubutsinzi. Ahangaha turi mu gusoma muri Yakobo 1:2-4 haravuga hano ngo mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana. Amen. Ni ukuvuga ngo kugeragezwa kwihangana kwawe gutera kwihangana. Ngo Imana igushyira mu kigeragezo kugira ngo itestinge kwizera kwawe. Si kwizera kwawe guhagaze he? Amen. Kwizera kwawe gushingiye kuki? Gushingiye kwizera kubi, ngo kwizera kwawe gushingiye kubyo Imana izaguha cyangwa gushingiye kubwo wayimenye. Hari ukwizera kuva ku Mana, hari no kwizera kuva ku byo iguhaye. Ukavuga Mana numa iyi modoka, numa iyi nzu, numa umugore, numa umugabo, nzagushima cyangwa nzemera kuri Imana cyangwa nzemera gukora. Amen. No, uko kwizera kuba gupfuye. Iyo utabibonye uragwa. Iyo utabibonye icyerekezo kigutindaho. Ni ukuvuga ngo tugomba kwizera Imana. Apana kwizera ibiva ku Mana. Ngo iyo wizeye Imana ibiva ku Mana bihora bigutungura. Uhora mu buzima bw'ibitangaza. Kuko abantu benshi muri iki gihe bari kwizera ibiva ku Mana, ariko ntabwo bari kwizera Imana. Ukeneye kwizera Imana. Niyo mpamvu ahangaha ikigeragezo cyose gikeneye ko wizera Imana, apana kwizera ibyo izakora nyuma yo kwizera Imana.
nuvuga ngo abantu benshi baravuga bizera ibiva ku Mana kugira ngo nemere kuri Imana, kugira ngo nemere gukora, kugira ngo nemere kushobora byose. Banza ukora iki? Ndakwizera. No, wataye umurongo. Ni ukuvuga ngo rero garuka mu murongo, wizere Imana, nayo izaguha ibiva kuri yo. Amen. Yesu ashimwe cyane. Ahangaha ni ukuvuga ngo dusomye umunsi haravuga ngo ariko mureke kwihangana gusoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato. Amen. Ni ukuvuga ngo kugeragezwa kwawe kuba kugira ngo ushyike, wuzure. Mu yandi magambo, emera ugeragezwe, emera bikubeho. Umuntu ushobora kubwiriza ngo nta bigeragezo uzabona cyangwa ngo bivuyeho, abakubeshye. Ubuzima bw'ubutsinzi, ni ngo kugira ngo uve mu buzima bw'ubutsinzi nuko urwana ugatsinda, kandi ubuzima bw'ubutsinzi bubanzirizwa n'ubuzima bw'intambara, kurwana. Nta muntu ushobora kuva ku rugamba atarwanya bwe ngo yatsinze. Warwanye nande? Watsinze ute? Ariko kugira ngo rero uve mu buzima bw'ubutsinzi kandi bwihanganira ikigeragezo, nuko muri weho ugomba kuzura izo mbaraga. Amen. Ni ukuvuga ngo rero nuvuga ngo ndi gusoza, hari ibyo Imana igiye gushyiraho iherezo. Ndumva umwuka bimata, hari ibintu agiye gushyiraho iherezo, ariko nawe urabigiramo uruhare rwo kumwikomeza. Twigire kuri Dawidi, nawe urabigiramo uruhare rwo kunezererwa mu mwuka wera igihe uri guca muri ibyo bintu bikomeye. Hari urubanza ufite bagiye gufunga, hari ibintu byinshi uri gucamo bikomeye ndetse biruhije. Wabuze umwana, warwaye indwara, nawe hari imitwaro wikoreye mu buryo nawe utazi. Ariko nakubwira yuko kubivamo ni ukwizera imbaraga z'umwuka wera zikuvana zikwinjiza mu kwizera Uwiteka, apana kwizera iva ku Uwiteka, zikabasha kukubwira yuko ikigeragezo uri kugerageza atari wowe wenyine, ahubwo ugomba kumenya uburyo ukitwaramo ngo winjire mu bisubizo byawe. Ndumva umwuka amata yuko agiye gusura aho hantu, agiye gusura muri icyo kigeragezo. Ariko nawe ugira ubwenge kandi ube mu mwuka wera, ubane na mwuka wera. Imana ibaha umugisha, ndabakunda kandi nsoza amabwira yuko nta kigeragezo Imana yabasha kuguha utakihanganira. Mu kigeragezo cyose Imana iguha nuko muri harimo imbaraga zo kukihanganira, kandi muri weho harimo imbaraga zo kuba wagisohokamo. Kandi ikindi nabasha gusorezaho nuko mu kigeragezo cyose uburimo Imana igucira kanzu kandi ikakugirira neza. Nibyo Paulo yandikiraga itorero ry'i Korinto. Ndabashimiye kandi mukomeze muhabwe umugisha.